Imana ishimwe cyane. Mukama yeebazibwe nnyo. Genda nezerewe cyane Nze ndi cyane. musanyufu nnyo nnyo. Bwa mushiki wanjye uwo. Ku lwa mwannyinaze ono. Bagenzi, umuntu wabonye tumuzana. Omuntu yatulaba nga tumuleeta. Byabiteye agahinda cyane. Byali bya nnaku nnyo. Ariko Imana ibaha umugisha cyane. Mukama abawe omukisa mungi. Ndongera gushimira Imana. Nyongera kwebaza Kuba Katonda. naraciyemo neza. Okubanga nasalawo Yego, nshuti bulungi. yanjye. Uwo mwana Oyo omwana yarwaye turi West Nile. Yalwala nga bali West Nile. Ari mu office baranterera nari ndi cori mu nka. Ah, bo mu office Baranterera bamubwira ngo nga umwana ali yarwaye. Ne bamugamba omwana Ndabaza se mulwadde. yarwaye ate? N'ababuuza ali kye Barambwira kye ngo kimuluma. azindutse mu gitondo. Ne bagamba akedde ku makya. Ngo nta kintu na kimwe gikora. Umubiri we, bivuga ngo Wose, umubiri we nta na wose kimwe. udakora. Obukedde ku Kandi makya ngo omubiri gwe atababara. gwonna tegukola. Atababara, Ate nga ndashoberwa, talina ndavuga wamuluma se, n'awamu. ubu ndabigenza nde? N'agamba ku luno n'akola ntya? Mujyanye Gulu mu irwariro, tugeze N'amutwala e Gulu Gulu. mu ddwaliro. Mbona biranze, Bwe yatuuka e Gulu ne mutwara bigaana, Masindi. ne bamutwala e Masindi. Tugeze Masindi banyohereza ngo mu mutwe bacekinze buri kimwe cyose. Bwe yatuuka e Gulu ne bakebera omutwe Bakareba gwonna. amagufwa ni mazima, Nga balaba buri amagumba kintu malamu, cyose ni kizima. buli kintu kyonna kiramu. Batwohereza Butabika. Ne bamusindika e Butabika. Ngo bakore sikani y'umutwe Ah, ngo basikaninga omutwe gwonna. Ngo wenda ubwenge nibwo bwaba budafiringa umubiri. Ky'osanga Yego. amagezi ge Tugeze gata Butabika, firinga mubiri bulungi. Batwohereza Kororo. Bwe batuuka e Butabika ne International basindika e Hospital. Kororo. Turagenda hari sikani badutegetse yo gusikaninga umubiri wose. Waliwo sikani gye babagamba yo kusikaninga omubiri Turayikora, gwonna. N'agikola. irananirana, Ne bigaana. batwohereza Nsambya, Ne babasindika biranga, Ensambya, ne tujya bigaana. Kiruddu. Ne bagenda Naho Kiruddu. nkoresha uburyo bwose N'akozesa engeri yonna. kureba ko twabona buri dokita wese. Okulaba nti bafuna dokita yenna. Dokita bose tubageraho, Badokita byose bonna ne babeetooloola, birananirana, ne bigaana. batwohereza India. Ne babasindika e Buyindi. Batwohereje India. Bwe babasindika e Buyindi. Ubushobozi bwa India burabura. Obusobozi bw'e Buyindi ne Yego, bubula. yego. Bubuze, Bwe tujye bwabula. abantu batandika ibintu byinshi. Ne batandika okubagamba ebintu Batanga bingi. inama z'aho mujya. Inama nyinshi Nga cyane. babawa amagezi mangi. Ndababwira rero. N'abagamba Ye kaakati. ntarajya mu bindi. Nze nga sinagenda mu birala. Kamanze njyeho mu Gashanjo. Kansooke ŋŋendeko ku Kwa Kasanvu. Ewa Musumba Ariko Teo. ndashimira Imana. Ariko iyo Mana twayikomera amashyi. Oh my God. Hallelujah. Hallelujah. Twaramuteruye, Bamusitula. tumuzana aha, Ne bamuleeta mukuru Imana wano. tumuteruye buri kimwe Bamuleeta cyose. bamusitula nga Nta buli kimu kintu kyonna. gikora, Nga teri mu- intoki ze atashobora no kugira Nga atya. n'engalo ze tezisobola kukola bwe Nta ziti. kintu gikora Uwo muri mubiri we, gwe gwonna keretse tegukola. kukureba atya gusa. Okujjako kutunuulira. Ariko Icyo yarashoboye ni ndashima Imana. ukureba gusa. Gusa. Teyali asobodde kwali Ariko kutunula ndashima kwokka. Imana. Naye neebaza Katonda. Ha, sinzi n'ukuntu. Ikindi, Ekirala. utanga ibahasha. Owaayo Uvuga kuri basa. business z'abantu zitagenda N'ogamba neza. ku Yego. nyongera ku business z'abantu zitambula Ndayakira. bulungi. N'agitwala. Ndetse n'isente nazohereje kuri mobile money. Sente yazindika ku mobile uransengera. money n'omusabira. Pastor, ndagushimira cyane Musumba, ngo ibintu nkwebaza byose nnyo. byabaye byiza. Ebintu byonna byatereera. Iyo Mana tuyikomera amashyi mu izina rya Yesu. Engalo mu linnya erya Yesu. Vuga ngo Yesu warakoze. Gamba nti Yesu weebale. Vuga ngo Yesu warakoze. Gamba Yesu weebale. Vuga ngo Yesu warakoze. Gamba Yesu weebale. Vuga ngo uhabwe icyubahiro Yesu. Gamba uweebwe ekitiibwa Yesu. Mu izina rya Yesu. Mu linnya lya Yesu. Amen. Pastor, bigenda neza. Kati bitambula Ngura bulungi. itaka, Nagula naguze ettaka. n'imodoka. Oh! Ya, ya, ya. Muri hehe, muri hehe? Torero muri hehe? Kanisa muliwa. Oh. Kubera gusengera business zanjye. Olw'okusabira Wow. business ye. Natwe twagenza n'ibintu birimo, twashimishije inka. Nabo Yeah. beebazizza n'ente. Hanze. Bayizana abahungu bayishyire hariya turebe. Twashimishije inka. Yego. Beebazizza n'ente. Umukecuru wanjye nguyu ntarenda gushimira abantu yabanaga Maama we nabo, ali wano n'ayagala bamugiriye kwebaza abantu neza. abadde wano, Ariko abamukoze turabashimira cyane. Naye tubeebaza Mu by'ukuri nnyo. ko Imana, jye nawe kera nari nzi ngo barabyigirisha. Ah, Yego. ebintu bino yali amanyi nti Bakaza babyekozesa. bakabigira Tibajja. bakagenda. Yego. Ariko Imana Bakabyikoza mbese. Baali, Bakabyikoza. yali amanyi nti edda Jewe baali yali kuvaho amanyi nti beekoza. nabiboneye, Imana irakora. Katonda Bantu akola. mukorere Amen. Imana, jye ndayishimira cyane ko Katonda naciyemo mwebaza nnyo. neza. Tukaba tugiye kugarukayo mu rugo, abari bazi ngo si, ariko Imana ishimwe cyane. Mukama Yego. yeebazibwe nnyo. Ndanezerewe cyane. Yego. Imana yacu ishimwe. Katonda waffe yeebazibwe. Imana yacu ishimwe. Katonda waffe yeebazibwe. Ndashima Imana yacu. Imana Neebaza yacu Katonda ishimwe. waffe, Katonda waffe yeebazibwe. Ndashima Imana kuko Imana ikora Ihagarikaho, ibitangaza. Neebaza ihagarikaho. Katonda kubanga akola ebyamagero. Imana yacu ishimwe. Katonda waffe Yego, nshuti yeebazibwe. yanjye. Izanye izindi. Mu burokore ni jyewe wabanjije Imana Mu bulokole yacu, yasookamu. Ariko bakavuga ngo abarokore turi abasazi. Naye ne bagamba abalokole balalu. Bakatubwira ngo abarokore tuvuga induru, ngo Imana Ne ntiyumva. bagamba ko abalokole bakuba enduulu, Katonda tawulira. Nkababwira ngo iyo uvuga iby'induru, Imana iragutabara. N'agamba bwe tukuba enduulu, Katonda atuyamba. Ubundi jyewe mba muri Hoyima. Yabeera Hoyima. Ngiye kumva numva uyu ni muramukazi wanjye. Ono mulamu we. Antereye ishimwe. N'amukubira essimu. Ngo urabizi, ngo umukobwa wawe ararwaye, ameze nabi. Muwala wo omulwadde ali bubi. Ngo ari Murago. Ali Mulago. Jewe nta kindi nari mfite cyo gukora. Ye yali talina kirala kyakukola. Naravuze ngo nonaha mushyira ishimu ku gutwi. Yamugamba teeka simu ku kutu Jewe kwe. Ndasenga kuko numva ngo imbaba Imana yaduhaye ubushobozi. Ah, nze nja kusaba kuba nti Katonda atuwa obusobozi. Ndasenga, maze gusenga namubwira ngo Mana, N'asaba n'agamba Mukama, nta bushobozi dufite nk'abana tetulina b'abantu, obuyinza ng'abaana b'abantu, ariko Mana y'ukuri ikoresha naye ukuri kwawe. Katonda ow'amazima kola n'omukono gwo. Nk'ejo njyaji Murago. Weyagende Mulago. Arambwira ngo urabizi, ngo badusezereye, Ne turi mu bagamba rugo. batusiibudde. Mu kanya gato ngo urabizi, ngo Kaseera nutaja katono. ngo umurebe, Bw'otajja kumulaba, ejo nuja kumuhamba, Enkya utajya avuga ngo enkya sinakubwiye. bw'ojja okumuziika togamba tebakugamba. Gitwara ibyo nta kibazo. Ubwo narahaje, maze Yajja. kuhagera, Bwe yatuuka, nsanga umwana ararambaraye. n'asanga omwana ali wansi. Ariko icyo nakoze, jewe natanditse ndasenga. Naye ye kyakola atandika Aho n'asaba. rwose. Abandi baravuga Abalala ne boogera ngo bamutware mu bapfumu, bamutwale mu basamize, ntibamutware hehe. Bamutwale wa? Ndavuga ngo Mana y'icyubahiro, N'agamba Katonda w'ekitiibwa, uyu ni mwisengeneza wanje. Ono mwana wa mwannyina amuyita senga. Ngo nonaho mvuze ngo Imana irahari, N'agamba oba Katonda ko waali, ushoboye umwana tumutware mu barokore, tukwate omwana ono tumutwale mu kuko balokole, shitani ntidushobora kuyongera kuyiha agatebe. Kuba sitaani tetulina kumuwa katebe. Ndashima Imana kuko Imana yabikoze. Neebaza Katonda kubanga Tuyikomere amashyi mu izina rya Yesu. Ndashima Haleluya. Imana itadukojeje isoni, ndashima Imana idakojeje umurokore isoni. Neebaza Katonda. Yego. Ngo benshi bavuge ngo iyo mubatwara mu bapfumu aba yarakize. Yego. Ndashima Imana dusenga igasubiza. Twebaza Amen. Katonda gwe tusaba Bajyaga n'ayanukula. twumva ngo Kana yarasenzwe arasubizwa, Abantu bagamba Kana yasaba n'addibwamu, ntitubyumve, ne tutabiwulira, ariko turabibonye. Naye kati tubirabye. Murokore uri Amen. hano utarasubizwa uyu munsi, kiri agahinda ngo Imana irahari. Imana yahaye Tadeyo, mu izina rya Yesu, Imana ikongera amavuta, Ah, Katonda ikumanurire akongera amavuta ibyo Tadeyo. tutarabona. Haleluya. Niko Imana yashimaga ibahe. Imana. Bate wadde Tugire baza vuba Katonda. vuba. Twanguweko. Wow, uyu ni nyina w'umwana Ono ye wakize. maama Igira hano w'omwana imbere. eyawona. Ni nyina w'umwana wakize, ni n'umusenzi Ono ye rwose, maama akunda w'omwana, gusenga. Imana musabi, imuhe umugisha. ayagala nnyo okusaba. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Mukama yeebazibwe. Imana ihabwe icyubahiro. Mushumba, Imana ishimwe. Ongeramo ijwi, abantu ntabwo bakumva nangwa. Imana ishimwe cyane. Mukama yeebazibwe nnyo. Baje kubaramutsa mu izina rya Yesu. Nsoose balamusa mu linnya erya Yesu. Mushumba, ntaragira icyo mvuga, nasabagaho akantu gakeya nimba ukanyemerera. Musumba, nga sinabaako kyenjogera, Hariho nina akantu kenkasaba nasabaga katono. gatoya nimba ukanyemerera. Kusaba akantu katono woba okanzikiriza. Nashakaga bariya baririmbyi bandirimbiraho akaririmbo kavuga ngo shima Imana mutima. Mbadde njagala abayimbi banyimbiremu akayimba akagamba Ngo nti weebaze fata Katonda munanga. mutima gwange. Fata munanga. Shima Imana mutima wanjye we, shima Imana mutima we, shima, shima Imana. Shima Imana mutima wanje we. Shima Imana. Shima Imana mutima we. Oh, shima Imana. Shima Imana mutima wanje we. Shima Imana mutima. Oh, shima, shima Imana ye. Shima Imana mutima wanje we. Shima Imana mutima we. Imana ishimwe. Amen. Mukama yeebazibwe. Baramukije abarokora, Imana ishimwe. Namusiza abalokole nti Mukama yeebazibwe. Imana ishimwe cyane. Mukama yeebazibwe nnyo. Mushumba, Imana iguhe umugisha. Musumba, Mukama akuwa Ngo omukisa. Imana imuhereze umugisha, ngira ngo mufashe ka microphone, nibyo byiza. Ongera ijwi rwose. Yongerako ku ddoboozi. Ikibazo cyabuze ni ijwi. Banje kugushimira, Imana iguhe umugisha. Nkwebaza, Mukama akuwa omukisa. Aranshimiye, Imana impereze Imana umugisha. iguhe umugisha, dusabe kuba ari muzima. Mukama Byaciye akuwa mu kuboko omukisa, kwawe. tusaba Arashimana kubanga kubwo mulamu. umukobwa we kuba ari muzima. Ndashima Imana, ndagushimira yuko wemeye ko Imana igutuma muri iyo myaka ukomeye. Arashima Imana ko nemereye Imana ikantuma muri iyi myaka mfite. Kuko byagira ngo dusabe uyu nguyu azabe Byari ukugira ngo umukobwa we dusabe ashobore gukira. None ntabwo ndi buvuge byinshi Ntabwo agiye cyane. kuvuga byinshi. Ndashima Imana kubw'abashumba bose. Arashima Imana kubwo abashumba bari aha. Harimo abaririmbyi. Arashima abaririmbyi. Harimo n'abandi bagenda bakora imirimo itandukanye. N'abakora imirimo itandukanye hano mu rusengero. None mushumba, nari mfite amafunguro yanyu nayo. Reka nze ndaje nze nyagabure, ntutinye. Guhera kuri wowe. Buriya umunyarwanda aravuga ngo agake kanga mu jisho. Agake kanga mu jisho. Ntabwo kanga mu kanwa. Ntabwo kanga mu kanwa. None ndasaba ngo munshimire kuri aka kantu Turagushimira kabonetse. Kuri ako wewe gira ikibazo, shima Imana gusa, Gwe tobona ibindi buzibu ubindekere. Ebisigadde obireke. Bose ab'inginzi b'itorero. Abeegayizi b'ekkanisa. Ndabashimiye Gashime mwese. mu kanwa. Imana Beebaza nnyo. Aya mafunguro ni ayanyu mwese, guhera kuri mushumba Kino ekyokunywa kyammwe paka ku beegayirizi. gushyitsa ku bana batoya baherukayo. Kutuuka ku Yego. baana abato abasembayo. Aba baririmbyi iyo baririmbye, Bano abayimbi bwe bayimba, jewe mera ko nkakira n'umushumba atarabwiriza. Yawonerawo Imana nga imuhereze n'omusumba umugisha cyane. tannabuulira. None mushumba, ndagushimira Imana ngo iguhe umugisha, Imana ikunezeze nk'uko umutima wanjye unezerewe. Niyo mpamvu nasabye ruriya ruririmbo. Ensonga yayisabye oluyimba olwo. Mvuga ngo ndashimira Imana, umutima wanjye uranezerewe cyane. None ubutumwa bwanjye ni ubwo. Imana iguhereze umugisha. Nongeraho. Kugira ngo duhereze umurwayi ashima Imana. Mumurekure maze. Omute. Imana ishimwe. Amen. Amayebazibwe. Amazina nitwa Katurebe James. Amanya bamuyita Katurebe. Abantu bibuka Katurebe, mumukomere amashyi mu izina rya Yesu. Abamuyita Katurebe, mukubire engalo mu linnya lya Yarwaje mushiki we kandi neza. Yesu. Yajjanjaba mwannyina ate bulungi. Masaba umwana mwiza cyane. Era n'abeera omwana omulungi. Ndashima Imana ku bwa mushiki wanjye kuba aya mashaha ahagaze. Yeebaza Katonda ku lwa mwannyina olwaleero kubanga ayimiridde. Kuko ni ibintu bitatekerezwaga habi. Bye bintu ebyali tebisuubirwa. Nangwa no kugira ngo n'icyizere twakigiriye aha ngaha. N'okukkiriza baakufunira wano. Kuko jye aho namusanze ari mu irwariro Masindi. Ye yamusanga mu ddwaliro e Masindi. Niho namusangiye ariko ntacyo ashobora kwikorera. We yamusanga nga talina ky'asobola kukola. Buri kimwe ari ukumuterura. Ng'ekikye kumusitula. Ndamuterura nkomeza ndwana nawe, hanyuma badukuye Masindi batugarura ayo tugaruka aha ngaha nuza, nuza aha ngaha aho bajyana abasazi. Ne bamutwara Butabika. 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 Nk'uko mukuru wanjye abivuze, tugezeyo dusanga harakinze, ntabwo uwo munsi bari bakoze. Bwe baatuuka ne basanga nga waggale olunaku Ngo lwe bali tuvayo, tebakoze. tugaruka aho bita Kororo. Ne bagenda e Kololo. Tugezeyo dusanga icyuma cyaho menya kompiyuta byagenze Bwe bite, baatuuka ntabwo ate nga bigikora. kompiyuta naye tekola. Ngo batwohereza Nshambya. Ne babasindika Ensambya. Dukora sikani MI, bayita menya MIS. MIS. Iyo ngiyo barayimukora. Ne bamukebera. Bamushyizemo. Bwe bamuteekamu. Birangira babohereje India, ubwo turimo turihuta. Birangira binaniranye babohereza India. Menya, ubwo bagiye kutwohereza iya Sajoni wa Nuza wa Neurozi, aba barebye mu mitsi. Aratubwira ngo tubanze tujye ku irwariro riri kuri Ntebe Road badita GRC. GRC ngezeyo barambwira ngo kumusuzuma, kumugira iyo ndwara dufite gusuzuma agakoko bita menya ninde? Ndakibagira ako gakoko. Izina ry'uwo muntu ntabwo urizi kandi ni agakoko. Ni agakoko Erinnya bamubwiye ko ly'akawuka bafite ako gusuzuma. talimanyi bari balina okukebera. Ako gakoko batubwira ko batwohereza kuri Nuza, kuri Saint Catherine, kuri Buganda Road. Tugeze batubwira kumusuzuma ni imitwaro 30, kumukoraho gusa amaraso. Omujjako omusaayi mitwalo 30. Ngiye mukuru aravuga ibyo ngibyo rero ni ndareba barimo kutuburabuza. Kakati ne bagamba batubuzaabuza. Kugira ngo kumukura amaraso. Naho hariya kugira ngo barambwiye nibamara gusuzuma ko ngako gakoko. Bagamba bamara okukebera akawuka Tumugarure, ako, bamukomyewo. bamukura amazi ku mugongo. Bamuggyeko amazi ku mugongo. Ayo mu mugongo. Ayo mu mugongo. Bajye bayavomamo, Bagasikamo. ariko basubizamwo ayandi. Nga bwe bateekamu amalala. Vuga se noneho N'agamba ate ku luno. Mbibwiye mukuru wanjye kuko nijye nabanaga nawe, ubu namuhamagaraga buhamagara buri kimwe. Yali abeera naye, oli yali Hari amukubira ku imiti misimu. baduhaye. Waliwo eddagala lye baabawa. Bayikuye mu Amerika. Buri gacupa kamwe. Buli kacupa kamwe. Kakaguraga imitwaro 28. Buli kacupa baali bakagula 28,000. Kamwe. Kakacupa kamu. Burahari hariya burimo hariya niko batabuzanye. Buri ntabwo rwakoze nanjye babuleze kubuzana nkabubereka buri gacupa kuno kamwe. Buri Reba, gacupa. Ariko buri gacupa 28,000 Buri gacupa 28,000. Baduhereza dozi. Ne babawa dozi. Yari muri miliyoni. Just ariko bwari Dozi ubucupa gye babawa nk'abo yari mu kakadde. Bukeya ntabwo bwari bwinshi. Turabimuhereza amenya ngo nibikomeza imitsi, Ne babimuwa mu nibyoza mu nda, nibigira bite. magumba, byoza mu Ariko lubuto. buri uko akongera ku ntacyo ahindukaho. Nga yeeyongera kugwamu. Ntacyo ahindukaho, Nga talina kikyuka. Kugeza igihe baravuga, Ne bagamba nedda. Tuba mu irwariro aho ngaho Kirudu, Ne bava e Kirudu. tuvayo badusubiza mu rugo. Ne babaza ewaka. Tuba mu rugo Simbuka nyuma umugejeje hano kugira ngo twihute. None umugejeje hano rero. Haleluya, haleluya. Ngo mukuru wanjye amaze kumenya amakuru y'aha ngaha, Mukuru wanjye amaze aratubwira kumenya ngo amawulire gawa. twitegure tumuzane aha ngaha. N'agamba mulwete Kuko njye ntabwo nari mazi, Kuba nubwo yari nari tamanyiwo. muzi. Yatukoretseho ku isimu umunsi aza kutujyana. Yatukulagako ku N'uwo munsi simu. atukwereka ku isimu, aravuga turajya muri iyi Wajja kanisa. watukulaga mu kanisa, ntitugaba tugenda mu kanisa Rero eno. njye akazi kanjye kari kamwe kari ako guterura. Akawo mulimu gwe gwali Ibindi ntacyo gukubwa nari kusitula. nzi. Ebyo Waramuteruye. yali talina kyamanyi. Ibindi ntacyo yari nzi, turamuzana. Kumuterura waramuteruye. Tumugejeje aha ngaha. Bwe bamutuusa wano. Twageze ku muryango. Batuuka Tujya ku kumuterura muryango. dusangaho Karungi. Bwe Abaza basanga se Karungi. ntago ahagarara, Atayimiririra. nangwa nk'uko umureba, Nga bwe umusize mulaba. aha ngaha nubwo intozi zamuri. Ntacyo nangwa. Nga bamutuusa wano ensanafu ne bwazandi mulumya Ni ukumurya alitawulira. paka agapfa. N'intoki ze ntizakora. N'engalo ze zaali tezikola. Ntacyo na kimwe cye cyakora usibye kumurambika hasi. Teri kintu na kimu ku ye kyali kikola kujjako okumuteeka wansi. Ibyo kurya twaramutamikaga butamika. Emmere bamuwanga buwi, bamulisanga Ariko tashima buliisa. Imana ko kubw'aya majyango ahagaze. Neebaza Katonda kubanga kati Agigendesha. ayimiridde, yetambuza. Imana ihabwe icyubahiro, Kama we kuko ntabwo bw'ekitiibwa. twabitekerezaga. Bo baali tebakisuubira. Nawe ndashimira na Mushumba. Neebaza Musumba. Kuko yamwitayeho. Kubanga yafaayo nnyo. Na Pastor Dani, Pastor Ne Peace. Musumba Dani, Musumba Imana Peace. ibahereze umugisha. Mukama abawe omukisa. Abakorari. Bakwaya. Muzungu. Muzungu. Ya mushiti wanjye. Mukwano gwange. Uwo. Mukama abawe omukisa. Imana ibahereze umugisha. Nuko nguko niko yashimaga Imana. Bw'atyo Imana waneebaza ibahereze umugisha. Katonda. Imana imuhereze umugisha. Mukama abawe omukisa. Amen. Hariho ibicuramye nenda gucurura. Yego. Waliwo ekyesulise kye njagala okutereeza. Aba bana ko bahagaze gutya. Bano Yego. abaana nga bo balaawo bayimiridde bwe bati. Ubu hariho ikibaza ko bahagaze hasi w'abatabarimo, uriya mugore n'umupfakazi. Waliwo Yego. ekyebuuzibwa nga bayimiridde wano kirabo nga Aho taliiwo ushobora omukyala kusiga nnamwandu. Cyane. Rero nenda gucurura ibyacuramye. Njagala Yego. kusulukula ebyo Uyu ni ebyasulise. umurenderi wanjye ni muramukazi wanjye. Ono ye Yego. mwami we kuba mulamu we. Uriya muhungu ni imfura yanjye. Oli Yego. omwana ye mugulanda we. Ariko kubera yuko se w'abatabashije kuboneka. Olw'okuba Yego. taata we teyasobodde kujja. Kubw'impamvu zitandukanye. Olw'ensonga ez'enjawulo. Yohereza mukuru we. N'asindika mwannyina. Mushiki we. Nyine ubwo niko ngitwaye. Yego. Ubwo ni mukuru we. Yego. Ono ye Kandi ari mukuru. mushiki we. Ye mwannyina. Ngo amuhagarare mu birenge. Yego. Muyimirirewo. Yohereza umuhungu we. Yohereza Asindika umuhungu mutabani we. mukuru. Imfura na se barangana. Yego. Omubereberye Rero n'ekitabo nimba benkana. ahangaha mudasigara mwibaza ngo Bwe Ngo- naava ngo wano temusigala nga umusaza mwebaza nti kuki ate. ataje. Umusaza kuki ataje ni Muzeeyi lwaki umupfakazi, teyaze? ni icyo aba bana ntago ari imfubyi. Yego. Bano abaana si bamulekwa. Umupfakazi ise w'abarahari. Taata Yego. waabwe waali. Ubwo rero ibyo nibyo nendaga gutunganyamo gake. Kyekyo kye Nta mbadde njagala kibazo. okutereeza. So, memuretse reka tubanze dusengere aba bantu. Gasooke tusabire abantu bano. Tubaheshe umugisha w'Imana. Tubaweese omukisa gwa Katonda. Yewe ndashima Imana. Neebaza Katonda. So, ibyo bari bavuze ngo India Bye baali bagamba nti India iri buze kuvura. nti byajjayo Turashima kujjanjaba. ko Yesu wo mu Gashanju Twebaza nti yabivuye. Yesu wo mu Kasanvu abijjanjabye. Yewe uyu mwana musengera. Ono omwana nga Cyangwa musabira. bamuzana. Obanga bamuleeta. Bazanye nk'uko wazana igiti giteretse hasi. Baali bamuleeta nga baleeta omuti oguli awo, Ariko oguli wansi. Ndashimira musaza we. Naye neebaza nnyo Katurebe. mwannyina, katuleebe. Ndagushimira Imana iguhe umugisha. Nkwebaza nnyo Mukama akuwe omukisa. Uyu mwana yaramwozaga, yozaga mushiki we. Ono omwana yali anaaza mwannyina. Akamuterura, N'amusitula. akamwoza, N'amunaaza. akamutunganya, N'amutereeza. akamuzana mu ikanisa. N'amuleeta mu kanisa. Natwe umurimo wacu wari uwo gusenga. Naffe omulimu gwaffe gwali gwa kusaba. Ndashima Imana ko Imana yumvise gusenga Neebaza kwacu. Katonda kubanga awulira okusaba kwaffe. Uwari uri hasi. Eyali wansi. Uyu munsi akaba Kati yigenza. n'aba nga yeetambuza. Ngwino hano. Jangu. Ngwino. Jangu. Ngwino. Jangu. Wongera usubireyo. Hallelujah. Yongera oddeyo. Ongera usubireyo. Yongera oddeyo. Uyu ni umuntu utarabashaga. Ono ye muntu atalina Bivuga ngo kyasobola. Niba umusize ameze atyo, Ekigambo nti oba omulese nga yali wati. Byari ibyo. Kyali ekyo. Yari gukuraho ijosi ngo agire Yali atya, tasobola kujja yari kongera ngo arigarure atya, Yali tasobola aho yari ari kwebuuza. hasi nawe We yali awo. Habe none do arimo arigenza. Kati wuuno yeetambuza. Turashima Imana. Twebaza Katonda. Imana ibyumve ihabwe icyubahiro. Mukama awulire ate aweebwe ekitiibwa. Amen. Amen. Reka tubasengere. Ka tubasabire. Mana ya Aburahamu, ngwino, ngwino muhungu, ngwino. Ngira ngo nawe ugira ubwira nk'ubwanjye. Nawe kirabika oli mwangu nga nze. Mana ndagushimiye. Mukama nkwebaza. Wakoze ibintu byinshi. Wakola ebintu bingi. Kuri uyu muryango. Mu famire eno. Ubakuraho gukorwa n'isoni. N'obajjako okuswazibwa. Nk'umwana wabo. Nk'omwana waabwe. Satani yari yahejeje Sitaani hasi. gwe yali yateeka wansi. Ubyumve. Owulire Mukama. Akira ishimwe. Wakwatwala Maze okubaza. ndakwinginze. Mukama akwegayiridde. Mubuhorere kimwe. Musumululire ddala. Kimwe. Musumululire ddala. Mubuhorere kimwe. Musumululire ddala. Bagiye gusubira mu rugo. Bagenda kuddayo waka. Ariko icyo nzi neza Naye kye cyo, mmanyi Mukama. ntabwo umwanzi yongera kumushobora. Omulabe tajja mu dduka Arakomeza muyinza. akirire kimwe. Ajja kutambulira Mu izina ddala. rya Yesu Kristo Mu w'i Yesu Nazareti. Kristo Omunazareti. Icya kabiri, Mana, Ekyokubiri, Mukama. ndagushimiye Kwebaza. ko musaza we Nti mwannyina. ibyo namusengeye Bye namusabira. ari byo wamukoreye. Bye wamukorera. Mu izina rya Mu Yesu. linnya lya Bizinesi Yesu. urazitunganya, Bizinesi wazitereza. umuhaye, agura ubutaka, Waguze ettaka, umuhaye imodoka. omuwadde emmotoka. Mana, uhabwe icyubahiro mu Mukama izina weebwe rya Yesu ekitiibwa mu Kristo linnya lya Yesu Nazareti. Kristo Omunazareti. Icyanyuma, Mana, Ekisembayo, Mukama. dore barahagurutse, Baba basituse. bahagurukana ituro ryabo, Tetuze n'ensigo baje yaabwe. kugushimira ibyo Baze wabakoreye. okwebaza Mukama. Reka ririya turo Leka ensigo eyo rimere nk'umubavu, ebeere nga kabaani. nk'umubavu Ebeere nga akabaani uguhumurira neza akawunya obulungi. mu izina rya Yesu. Mu linnya erya Yesu. Reka wakire ishimwe Leka ryawe, oyanirize okwebaza reka wakire kwawe. ituro ryawe, Oyanirize ensigo yawe. ushimwe kandi uhabwe icyubahiro Weebazibwe ate mu izina wagulumizibwe. rya Yesu. Mu linnya lya Yesu. Amen. Amen. Mwigendere, Imana ibahe umugisha. Amasaha yagiye, amasaha yagiye.